Iduka ngewe navanye iduka ngewe beri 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 bebe, iri duka nariguze ahantu hatazwi pe. Urabona hano tuba twabazaniye ibikoresho bitandukanye. Iri duka rigezweho, hari niyo bita ngo ni U shop cyangwa se ibindi bizina utazi. Hano dufite ikintu duhita dukora ikakwegereza urukweto hano. Urukweto iyo wabonye ko ari rwiza, duhita dukora, warangiza kurureba tugahita aha. Murabona ko bigenda neza n'aha ngaha, rura tukarusubiza. Noneho hari ikindi kintu mutazi pe, twebwe n'amafaranga irayabika. Ntabwo nakwirirwa nkora ku mafaranga aya ngaya, si amafaranga, iranarakara iyo tuyavanyeho. Kugira yishime turongera tukayasubizaho pe. Umuntu buriya umwuka se nicyo kibazo pe, ariko gusa iranagenda. Murabibona, murabibona, murabibona. Noneho hari ikindi kintu uhita hano, irazibye burundu, iba iduka risanzwe. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo twabazanye ibikoresho byose byose. Irazenguruka, ikazenguruka, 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 igasubira aho yari iri. Muyibonye mute? Hano hari Nexo Comedy yaje kugira ngo tuyamamarize udupira twayo, udupfukamunwa, byose turabifite. Hanyuma iri duka ryanjye rwose ni tayari pe. Iyi ni remote ya danger, iyi ni remote bimwe bita ibya danger. Noneho iyo dushaka kugira ngo ibintu byose bisenye, byose byose ihita ibisenya dukanze buto imwe gusa. Iyo buto ni iyihe? Ni iyi ngiyi ya hano. Noneho iyo igumye gutya uhita murabibona byose byose ko ibisenye pe. Ibi byose nibyo ngibyo dukora, tugakora, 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 noneho tugahita tubereka ibikoresho twabazaniye. Ni amakampani menshi, muze tubamamarize rwose. Na Nexo Comedy yaraje turayamamariza pe. Hano dufiteho n'ikintu bita ibuto rikora nabi. Iri buto iyo urikanze iragukubita bimwe bya danger. Murabibona, nanjye mfite ubwoba, mba ndimo ntetema, mba ndimo ntetema iyo ngiye kuhakanda buriya.